urebye ikibazo kiri hejuru ku isakaro n'amategura ni muri groupe scolaire Rwahi ishuri riri mu murenge wa Coco ho mu karere ka Gakenya igice kimwe cy'amashuri yo muri iki kigo ibyumba bimwe by'amashuri bigaragara ko bishaje amategura hamwe na hamwe yaritse kurundi ruhande hasi sima yagiye isatagurika ndetse n'amadirishya y'imbaho amwe yagiye asaduka Nsabimana Fabrice umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri iki kigo yahamirije ibitangazamakuru byacu ko iki ari ikibazo gikomeye kuko hari nubwo bahagarika amasomo mu gihe imvura yabaye nyinshi birabangamye ni ikibazo kuko nk'iyi imvura iguye hari aho nanone amasomo ahagarara kubera imiterere yabyo ubwo rero bivuguruwe mu buryo bwihuse byadufasha urebye ikibazo kiri hejuru ku isakaro n'amategura harayagiye amenagurika ubwo rero hashoboye gusanwa cyangwa se bivuguruwe bikubakwa bundi bushyashya byaba byiza kurushaho abana bakigira Usibye kuba ubuyobozi bw'iki kigo buvuga ko iki ari ikibazo gikomeye cyane ku myigire y'abanyeshuri bamwe mu babyeyi bafite abana biga kuri iki kigo nabo bahamya ko ari ikibazo kibahangayikishije ubwo rero batayavugure ngo bayakomeze hari n'igihe bayegura ngo ikibe kikabagwaho cyangwa si impuza igisenge kikabagwaho kikabenuka kikagwa no kuba ari gukinira hanze durabangamye kuko umuyaga ushobora kuza n'igitwe cyo hejuru kigahubuka kikaza kikagwa ku bana bacu iyo uko inyubako ishaje n'ubundi niko igenda yangirika hari amashuri akoze ku muhanda hari amazi ava ku muhanda akigamira ku mashuri tugira impungenge nanone zo kuba ayo mashuri ashobora kuzamanuka igihe kimwe akagwa ku bana bacu cyane ko nk'ubu ngubu hano n'ubutaka budakomera bugira umukungugu iyo habaye nk'impeshyi umuyaga ugahuha ya madirishya yinjiramo umukungugu byihuse kuko ari amadirishya yubatse mu mbaho nta birahuri birimo ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke Nizeyimana Jean Marie Vianney umuyobozi w'aka karere avuga ko busanzwe ikigo kigenerwa amafaranga yo gusana ari ya mpamvu barakurikirana barebe niba ayo mafaranga akoreshwa mu gihe kububakira aya mashuri bitarakorwa ubushobozi ibigo bihabwa n'amafaranga yo kuba bakwifashisha mu gusana inyubako ayo twubaka niyo nayo bahabwa ariko ayo gusana barayahabwa ubwo ngubwo twakurikirana tukareba niba koko ayo mafaranga bajya bafata umwanya wo kugera igice cy'amafaranga bafataho bakajya gusana ayo mashuri ariko ku bijyanye no kubaka kubera ko hashaje naho hari muri gahunda aho twari dufite ibyumba birenze 500 kandi na 13 bishaje dukeneye ko byakumburwa rero nabo bari muri gahunda ariko ntabwo bizakorerwa rimwe Muri rusange muri groupe scolaire Rwahi hubatswe ibyumba by'amashuri bishya gusa ngo byabaye nk'agatonyanga mu nyanja ukurikije n'umubare munini w'abanyeshuri bahiga ari niyo mpamvu bamwe bakomeje no kwigira mu mashuri ashaje Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Gakenya mu majyaruguru y'u Rwanda